naho wagerageza kuba hanini yego agerageza kuba hanini none se papi niki cyakugoye muri no muziki kumva kirakubabaje kigeze ku mutima ku buryo utifuza ko n'undi muhanzi cyamubaho hanyuma nambiye ni cyagushimishije muri no muziki uvuge ngo imana wera nkishimwe ufite ku mutima kakanya cyambabaje mu muziki ni bihe bisa nk'ibyo nk'ibyo gusuzugurwa niko navuga aho umuntu agusuzugura kandi mu byukuri wewe wenda wamwubashye ibyo ngibyo mu byukuri birababaza cyane bikababaza cyane ku buryo rimwe na rimwe umuntu atanabyibagirwa hanyuma cyanshimishije ni ukubona ni uko Imana ifite abantu bo kugufata ukuboko na hahandi usa naho wari ugiye kugwa usa naho wumvaga imbaraga zawe zirangiye ariko ukabona Imana ihagurukije abantu cyangwa izanye abantu bo kugukura muri icyo gihe kibi wari ugezemo nibyo byanshimishije kuko nakubwiye ko hari igihe nyine cyabayeho kimeze gutyo kibi ariko hakaba n'ibindi bihe byiza by'abantu beza noneho baza baje kugusapotinga bongere bakonkerejinga abakubabaje ntabwo babibagiye warababariye ikindi natubwira icyo Dorcas avuze ku muziki wawe n'ubundi icyo nahindi kuvuga ntibagirwa ni ibyambabaje ariko bambabaje bo byararangiye narababariye pe gusa icyambayeho cyo mu mutima nicyo ntakwibagirwa ngo Dorcas avuze iki mu muziki wawe kugeza ubungubu Dorcas kugeza ubungubu mu muziki wanjye avuze byose kuko niwe manager byose uri mu muziki nabyita na manager akaba na partner kuko Dorcas ashatse ko performance igenda nabi yagenda nabi ashatse ko umuziki wacu urangira yabikora mbese ikintu cyose yashaka yabikora rwose niyo mpamvu ndi kuvuga ngo ni byose tugana ku musozo Dorcas winjiye mu muziki bigutunguye navuga ko winjiye mu muziki ibintu utarapanze na mbere sinzi niba ari ku gahato ka papi sinzi niba ari ukumvira imana ubundi ibi bintu wabyinjiyemo utari ufite gahunda ni ibintu byaje bihita byakugwiririye byarangwiririye yego ariko byasanze nanabikunda ntabwo ari agahato ahubwo ndabimushimira ko yabinzanyemo kuko narabikundaga ariko ntazi ko bizaba ikindi byari umugambi w'imana kandi ntabwo ngewe mfite ubushobozi bwo gusubiza inyuma umugambi w'imana ni uko nk'uko nabijemo mu by'ukuri si agahato ahubwo narabikundaga bihura n'umugambi w'imana niki cyabanje kukugora ko na stage zawe bakomeje kuzibazaho niki kikugora kuri stage kubungubu ngira ngo byagenda umenyera niki cyabanje kukugora uko bisa kose nyine umuntu yatangiye ibintu adasanzwe amenyereye atanateguye ko azakora hazamo challenge kutabimenyera no kutamenya uburyo bwiza bikorwamo ikindi kandi ni ya marangamutima bahoze bavuga ariko nk'uko bivuze nyine byaraje ngenda mbimenyera bigenda biza dusoza mugira ubutumwa mutanga umubwira abanyarwanda muri kurarikira kuza mu gitaramo cyanyu n'abasanze amatike yashize wenda ubushobozi bwabo muragira icyo mubabwira hanyuma dusoza icyo twababwira umva ni nabyo twakomeje kubabwira ni ukubabwira ko bazabona ibintu byiza turi mu marepetisiyo menshi cyane umva nta kindi dukora ntibazaza hariya ngo babone turi gucuruza ntibazaza hariya ngo mbese icyo dusabwa ni ukubaririmbira kandi tukabikora navuga ngo with perfection nibyo rero turimo turategura kugira ngo hariya tunabisengera kandi kugira ngo bizabe biherekejwe n'umwuka w'imana navuga ngo nicyo nababwira amatike bayabone gute amatike ni ukujya ku ishema
www.ishema.rw amatike yose niho ari bashobora kuyahabona hanyuma ubutumwa nanjye natanga ni ugushimira abantu bose muri rusange ari abamaze kwiyandikisha ari n'abandi bose bari kugura amatike no kubashimira namwe kandi tubashimira uburyo muri kudufasha kubibwira abantu kandi nanone dukomeza no kubabwira ko bizaba ari byiza cyane bizaba biteguye neza kandi birimo ubwiza bw'Imana nkuko atari twe cyane twabiteguye ahubwo ari Imana yabiteguye twitezemo n'ikintu kidasanzwe Imana izakora twebwe turabizi ko gihari nubwo tutazi icyo ari cyo ariko bazakibona niko Imana yababwiye ko hari ikintu gishya Imana igiye gukora muri no konseri turabizi ko uko byagenda kose niyo yabitarabitubwiye turabizi neza ko yagiteguye kugikora kirahari mu izina rya Yesu amen murakoze cyane.